Siniyishe, ni ukuri siniyishe. Ni iminsi yansinze, insinda imusozi ntarahataha, nta n'uramenya ko nzaza, uretse uwa kavuna nari mbitse n'ibizazane byo wari umbitse, kuko si ugutwita byari bisanzwe. Naje nk'uko waje, inzira waciye niyo naciye, gusa aho twisanze ntihahuye, yewe no guhura ntacyo bihuje. Uretse no guhura nta n'isano bihuje, nta muhago nta mujengo, guhaga zari indoto mu zindi muzehe. Sinavutse iwacu batunze, uretse uwa kavuna bari babitse. Iminsi yarankuye ubuheri bunyuzuza mu maso, dore ikoni ngo iba zishyamye, sinjye ari kurebera izuba. Dore nisanze i Rwanda, ku rw'imisozi 1000 nisanze kuri kamwe muri utwo, gusa numvaga ngo aho atari ko gasozi mvuka, yewe akanwa gakaraga ibya hariya naho kararenze. Umva nisanze kuri ako gasozi k'agahinda, ibyo kubona umwenda nabyo bisaba amatsinda, nta gatungo ngo kazangoboke nanjye, nta n'akarima k'igikoni ngo nanjye nzarime nk'abandi. Ngo nyamuca mutahe, na bya bishyimbo by'inundwe byahiraga indwa, na kwa kwiriza ndasanzwe nsenga. Ngaho ye! Nguko uko nisanze nta yandi mahitamo yandi, ari ugufata urubaho n'itushi nkagana ishuri, ngashima nkumvira neza ikengeri ya manzi, niragiza Rurema maze ndahirwa. Uwa mbere akaba ari njye, uwa kabiri bikaba uko, unkurikiye akaza ari nk'uwa gatanu. Wibigira urwenya, nibyo umuriro wa kariya gasozi mvuka wari warancuze neza, nari zahabu irunguriye kurusha izindi. Niganye uwa kavuna ariko ndayasoza, umunwa wawe impundu ngo za masore zacu zisoje za kaminuza, ahari natwe ibiheri turabicitse, nanjye aho ndi cyarankicinya ngo nzaneza mawe. Byahe byo kajya ko yari musukuma w'iki ngo ntitura, confidence zari zose, ubumenyi mburengeje na muvunyi, wa muriro wari warancuze bucumu warancuje ubuswa n'umuteto. Nteze amatwi ka karadiyo numva akazi kari gutangwa, nanjye ataha sinahatangwa. Mu kizamini abo dukoranye ndabacanga mbanikira bose, singiye mu kazi ati ndangamuntu, nanjye ngwa mu kantu. Bati turabona kwiga warize, yewe ubuhanga bwawe busumba isi rwose, ariko kandi ndangamuntu mberetse iyo ntunze biyasira bose, atapu iyo iranga impunzi nta muntu iranga, ati hari iby'akazi biranga. Erega siniyishe, mbonye mburiye mu byo nize, aho ngeze hose ndangampunzi ntangirira intsinzi, nibuka ko ndi umusore w'ibigango nubwo naminuje nkeneye kwiminuza indi minsi. Nanjye ati kandi buriya iki gihugu cyambanye kikanyimana kikandinda, nanjye aho gupfa urw'ikirago nakirinda. Ubwo umwanzuro nkufata uwumwe, nikomanga mu gatuza ati Rwanda rwiza rwandeze, icyomoye cyanyumuye kenshi, ubwugamo bw'amagara yanjye, njye njyewe n'abo duhuje agahinda, mugongo w'Abanyarwanda ukongeraho n'abanyamahanga, Rwanda rwiza rwa Gihanga wongeye kumpangira ubuzima nkava ibuzimu nkaba ndi muzima. Rwanda rwiza rwandeze nta ndezo natanze, ukanyakira uko nisanze, ndikoze ndaje nzanye n'agahinda kambanye iyanjye, mu bupfura wantoje ntabwo kugwa mu kirambi numvishe, noneho gupfa ruriya nditanze njye ubwanjye naje wese namaramaje cyane, aya magara watabaye nanjye ndayaguhaye, ngira inkotanyi nanjye mbe ingabo y'u Rwanda, nanjye ndukingira imyambi ituruka mu babisha bazira ubumuntu. Ati ngo sha? Rwose fande nkomye yombi n'amaguru ndayacinye, aho uzantuma nzajya aho, ninshaka nzatsinda agatwe n'urunyahoranyije si ruto. Wamaramaje sha. Naje rwose ubu nzakumvira no kurenza Rugira, n'ubundi aho namusabiye ntiyansubije, yavuniye ibiti mu matwi, yanyambaranye kuteri nk'abandi babisha. Ah, ndabona kumasha wabibasha, ndetse ushobora no kuba mudahusha, ntacyo ngwino musore. None se sha, ikikuranga kiri? Nitwaje indangampunzi yanjye. Iye? Indangampunzi Rugira, ariko gira umuhate mfite. Umva rero sha, natwe turakuzinutswe ntidukoresha impunzi. Genda kandi aya mayeri uyasibe, uyazinuke kurusha ibere rya nyoko. Mayiwe, ndanze mbaye kabwera, mburi hasi n'ijuru kweri. Erega siniyishe, mbonye mburiye mu kwanjye, mpize kurusha abandi, nkabagara neza ngasarura ariko bikabura kigura, nikoranye agahinda ikimwaro cyinshi imbere y'abaretse gutayanjwa ngo bariga, aho nciye hose bankoba ati vayo nawe wumve natwe sitwiyishe. Ngahe nguko mbuzaho intama n'ibyuma binyuze mu maso, nta kepfo ka ruguru, inzara igiye kunyicana n'uwakoze byose ngo mbe umugabo, ariko Rugira agirira ukuntu wanyambutse. Wakurugutiye amatwi ukanyumva, erega siniyishe. Mbonye ibyo gusaba akazi byanze, nashabutse nta bugwari, iby'amashuri mbikoma hasi, ahubwo akadobo k'amagi ngakoma umutwe, ndazunguza biraza, ka kadobo kabyara akandi, ako gasozi gatangira kwaka. Wambyeyi mugurira agatenge, nongera intege rwose birampira, nigurira n'agapira, kaba kamwe kaba tubiri, mvuna sambwe, numva ubuzima ari ubwo. Maze gufatisha haje igitondo gisa n'ibindi, gusa ibyakivugiwemo byari ibididani. Umuyobozi yararanguriye ati: "Mu gitondo mubyuke musenya agasakaro, mukagira impamba, dore mwimuriwe ubuturo, nak'icumbi dore hatura uwahaze." Igicu cyanyiraburiyeho, akadobo kanyimura umutwe. Ntese iyo mutumenyesha basi? Ati: "Shi wowe, senya ubyuke uzinga, nta préavis ihabwa impunzi." None nariyishe. Ubwo nuko noneho nisanze mu kibaya cy'umuruho, ku zuba ry'igikatu, wagira ngo ndi mu ifuru nanjye. Ubwo ndamanika, ndarurwa n'udutura, icyuma n'ifege binkwa makeya. Mushiki wanjye yinikiza urubyaro, asagurira misago. None se ko intwara nimenyera mu byago, uwo muzanyita ikigwari? Nakuriye mu rusobe rusobetse agahinda n'uruvange rw'ibinyicira ubwonko, n'ibyo nakoreye ndabicuzwa. Ubu nsigaye ndi bwerere, iby'uko nize byo sinzi. Sinzi impamvu ntunze ubwanwa bwakabaye ubw'abagabo, kanjye ndutwa n'akabwa. Mbaye uwande se ko ntakiri no kwifuzwa, ko ntegereje ngo amahanga azaza atabara umurambo, cyangwa Rurema wanze kunyumva akangirira bwanga akampamagara, ko ntazamugora? Erega siniyishe, nishwe n'uwancuje gakondo, ababyeyi banjye akabangaza, nanjye nkisanga naravukiye mu mwangaro. Icyo ngusabye, ntukancire imanza, kuko mu kwanjye nahaburiye ntako ntagize. Composed by Rugamba Le Poet.